Hello guys, hello best friends, so nizere ko mumeze neza. Guys, ndabakunda cyane. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kora subscribe. Niba warayikoze kandi nabwo ndagushimiye. Guys, muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ushobora guforomata telefone yawe. Kwa kundi telefone yawe iba iri kugenda gake, cyangwa se ari uku bintu ushaka guhanagura, cyangwa se hari ubundi bupfu bufite muri telefone. Ngiye kukwereka uburyo ushobora guforomata telefone yawe ku buryo bworoshye. Guys, niba utarakanda subscribe, kora subscribe kugira ngo tubashe kujyana mu zindi video nzajya uploadinga. Nshimire wowe ukora subscribe kandi unkurikirana buri munsi, Imana ikumpere umugisha. Guys, rero niba utarakanda subscribe, kora nonaha, nicyo gihe kugira ngo izindi video ujye uzibona ku buryo bworoshye. Guys, rero ngiye kubereka uburyo ushobora guforomata telefone yawe. Uraza ukande ahantu handitse ngo system, hano kwa kano kantu kari hano, kano ka nyuma. Noneho uhakande, barakuzanira ahantu hameze gutya. Guys, nizere ko tugiye kujyana akantu ku kandi. Ni ibintu byoroshye, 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 uburyo ushobora guforomata telefone byawe, uburyo wayiforomata ku buryo bworoshye cyane. Ikintu uri buze gukora noneho, ikintu uraza gukora, uraza ukande hano handitse ngo reset option hano. Noneho urebe bakwereka ijambo rya mbere ngo reset with mobile Bluetooth, reset app preference, reset celebration and permanently. Noneho iyo uraza ukande hano handitse ngo erase all data factory reset, ahangaha niho uri buze gukanda. Ni ibintu byoroshye cyane. Njye ntabwo nahakanda bitewe n'uko makanzi ubu turi kuvuga ntabwo mwanyumva, phone yanjye yahita izima. Noneho ni foromata phone yawe izahita izima, izima akanya gato, hagati y'umunota 1 n'iminota 2, hanyuma iyi myiza byose bizaba byavuyemo. Ndakwibutsa ko iyo niba hari ibintu ugiye guforomata telefone yawe, niba hari ibintu by'ingenzi, banza ubisevinge kuri email cyangwa se urebe ahantu uba ubishyize, kubera ko iyo uforomase telefone yawe nta kintu na kimwe kiza, byose bihita biva muri iba nshyashya ukurikije kwa kundi wayikuye mu duka imeze, niko iza imeze, nta kintu na kimwe kiba kirimo. Ari amazina wadinze kuri telefone yawe cyangwa se ari amafoto ufite muri telefone yawe, byose bihita bivamo. Nakugira inama rero, mbere y'uko ujya guforomata telefone, niba hari iby'ingenzi, niba ari document zawe, wabanza ukareba ukuntu wazibika ahantu, hanyuma ukaza kuzireba mu nyuma ya telefone warangije kuyisevinga. Guys, niba iyi video hari ikigufashije, wigenda udakoze subscribe, kuko iyo ukanze subscribe niwo utanze umusanzu wawe. Iyi video niba cyangwa inyunganizi, ubishyire muri comment, ndibuze kugusubiza, nibyo bimpa imbaraga zo gukomeza mbakora izindi video. Guys, ngaho rero kora subscribe, duhuriye mu yindi video. Ni ugucya muri setting, urajya muri setting yawe. Nongere mbibibutse gatoya, ujya ahantu handitse ngo system.